Utabishaka, utabishaka ko Kandi hari akazi ushaka ugira, hari akazi ugira uvuye muri Ushaka siporo, wande. hari undi mugore ukugaburira ufite. Ushaka wandikura amabere ya nyoko nakuretse. Ngo maki? Amabere Ngo ya maki? nyoko. Ngo maki? Urampa kandi reka nkubwire, hari abantu baba bashaka kujya muri RIB mu gitondo cya kare. Ongera unkorere. RIB se we urankora wayo? Ongera. Urankora, reka gukora. RIB sirangira abagabo Reka ngukore. Bakubita abagore. RIB, uko ubizi, hari abagore bagira imbaraga. Si wowe impamvu mba gukubita nyine, nuko uba ubizi ko nta mbaraga agira. Wongere noneho nkwereke, wongere aho wahereye ngo ndagukubita. Erega nkujije n'akaboko kiwe, nta n'isoni afite. Ndavuze ngo fata bino bintu manini bikomeye, fata se nyine, fata, fata. Kandi ufite ikibazo. Urarya ntabwo urya. Ufite ikibazo mu mutwe, ufite ikibazo mu mutwe. Ibyo uri gukora byose uri Urarya kwitwara. ntabwo urya. Ufite ikibazo Urarya mu mutwe. nturya. Kandi ufite ikibazo mu Urarya mutwe. ntabwo urya. Ufite ikibazo mu mutwe. Urarya ntabwo urya. Kandi reka nkubwire. Fata, fata. Kandi ufite ikibazo mu mutwe. Yesu we, Yesu we, iwe. Bisa n'ibiki kandi? Ibiki? Si ibintu byo byaba bateguye mu gitondo we? Baby. Baby. Si umugore ari we. Baby. Bimeze bite kuri kumpamagara cyane? Akira nkwereke mana. Ukuntu uri kumpamagara. Ase ibi ni ibiki mana? Ni breakfast. Breakfast se iyi niyo wateguye nyine? Akira, nta kibazo niba ariyo muri. Fata zizi breakfast yawe urimo kumwereza se ngo ugire iki? Breakfast yanjye. Yawe nyine za yindi iteguriye hano. Breakfast y'ikijumba n'igikoma kimeze gutya cy'amazi. Ese ubundi hari akazi ugira? Reka nkubwire kwe. Basi wajya hazamo no kubaha n'umuntu. Iyi ni breakfast wanteguriye uzi ko nagiye muri siporo, mvuye muri siporo nsanga wateguye breakfast imeze gutya. Ese ubundi umuntu utagira akazi ajya muri siporo gukora iki? Uba warushye ibiki? Ni iki kiba kikubyibushya? Ni iki kiba ushaka kugira? Mana yanjye. Hakuno nta n'isoni, umuntu arabyuka ngo ngiye muri siporo, nta kazi agira, ngo siporo, siporo ze ni iz'ibiki? Ubu niko siporo zikora abantu bagira akazi nkawe ujyayo. Nyine ndacyakubaza, unsubize witonze. Ibi ni ibintu nibyo wanteguriye ndi burye mvuye muri siporo? Ibi ni byo bategurira umuntu utagira akazi ngo afate, kandi si biryoshye se? Ubuze ugize amahirwe urabibonye, none ngo urimo uramwanabigaye. Okay, nta kibazo, nta kibazo. Nta kibazo si iki? Kandi reka nkubwire, sibyo? Reka nkubwire, wowe udafite akazi sinigeze nkubwira amagambo nk'aya ngaya, ariko kubera ko ubonye akazi kahagaze ndaza ugategura breakfast y'igikoma, agakoma. Noneho wenda igikoma ni sawa, igikoma cy'amazi cyabaye gutya, menya kimaze nk'iminsi 2 muri teremusi, ikijumba. Wowe uri umuntu muzima, wagutegurira breakfast y'ikijumba wayirya? Kubera ibyiza utayirya. Umuntu nkawe utagira akazi aba agomba kurya ujya ahawe, ntabwo aba agomba kuzana ibintu byo kugaya. Ariko ubundi ugaya uri uwuhe? Umuntu utagira akazi aragaya, hariho muhera mushaka gutesha umuntu umutwe. Umuntu wagize amahirwe ndayitegura cyaraye nyine. Yakosha mana yanjye we, ubu kubera ko nta kazi mfite uriho uransuzugura gutya. Washakaga iriya breakfast imeze ute rero mugabo? Ubu kubera ko nta kazi mfite uri kunsuzugura. Si ubundi uba urakazwa n'iki? Uba urakazwa n'iki umuntu utagira akazi? Ntibera nk'ukuntu umuntu ngo kubera ngo nta kazi ngo he, umuntu nkawe utagira akazi uba ushaka kurakazwa n'iki? Usigaye ugira n'isoni nkeya zo gutinya urankubita. Urumva ikintu kidasanzwe nkubwiye ari iki? Ngo ukuntu uri kugaya ibintu. Ariko reka nkubaze, umaze igihe kingana ute udakora kandi urya mu gitondo, saa sita na nimugoroba? Mbwira. Ni wowe mbaza. Njye nigeze ngucirira ayo magambo se? We nta kazi ufite? Njye ndi umugore. Uri Mfite umugore. umugore. Urumva nyine we ntacyo umugabo udafite akazi uramusuzugura. None se reka nkubaze, mu gihe utari ufite akazi, ntari ufite akazi, igihe wigeze untegurira breakfast? Ntabwo nayiguteguriraga. Ese wigeze umfurira? Banza umyumve. Ariko jyewe iyo niriwe hano ndabikora, kuko nta n'umukozi nshaka. Ariko wowe kubera nta kazi uba ufite, nshaka n'umukozi mpemba, kandi wirirwa muri uru rugo. Uri kumva ibyo bintu mba ndebaza? Ariko jyewe iyo mpari nta mukozi nshaka, kuko mba nzi ko nta kazi mfite, ngabanye dépenses. Ariko se ubundi mubaza, ubundi ngenda cyari umugabo muri uru rugo, cyangwa ngende basi urunyirukane muri bari icyo wumva ushaka? Si umugabo Kuko utagira. Niba ugeze aho kunkubita, urumva arakini, ndumva bavuga ngo ngiye nzagukubite bamfunge. Niba wumva utankeneye muri uru rugo, mbwira nsohoke ngende, basi usigaremo amahoro. Uransuzugura, untegurira ibiryo bimeze gutya, ninagerageza kuvuga unankubite. Ese umugabo utagira akazi aba afite amahitamo yo guhakana ibintu byo kurya? Noneho unkubita kugira ngo nkwishyure bamfunge. Uba ushaka kugira ngo numara kunkubita nanjye ngukubite, hanyuma numara kugukubita utake, ubuze induru. Ariko se Bagire ubundi ngo jya ureba, jya uvuga unandeba hano. Gusa- Urushyi rumwe uburiye nibwo uba uvugira ayo magambo. Urushyi rumwe, ubwo reka nkunze nkongera n'izindi. Ubundi ngenda kubwiza ukuri, ni ushake akazi, kuko umugabo udashaka akazi arya ibi bintu. Fata, fata se nyine. Ndekura. Fata. Ndekura. Ndavuze fata urye. Mbabarira, udatuma kamera yanjye izamuka. Izamuke. Tugashwana. Izamuke, izamuke. Rega aho wahereye umuntu nkwihorera nkategereza igihe. Ahubwo reka mubaza, hari umugabo ushaka akazi umwaka wa mbere ukihirika, uwa kabiri ukazamo atarabona akazi akora, nta n'ibiraka afite? Ubwo se uba uri umugabo nyabaki? Ndacyabisubiramo, ku buryo wifata ukantegurira ibiryo bimeze gutya. Meza amafaranga ajya gutegura breakfast imeze neza. Mereza se, urayakura he se? Tuvuge ko harabura mu gikoni nta bindi bintu bihari byo guteka bitari ibi? Nakubwiye ngo meza amafaranga njye kugutegurira ibiryo bimeze neza. Hari amafaranga ugira se? Uriyogoshesha ku mafaranga yanjye, ukagira iki ku mafaranga yanjye? None urimo urashaka ngo breakfast imeze neza. Imeze neza se irenze iyi gute? Fata nyiri icyo gikoma n'utwo tujumba twaraye ubaye twufata. Uribyimbya se mu biki? Uri kwibyimbya mu biki? Kandi n'uwizana ibintu byo kwirakaza urambona. Ibi biryo urabirya cyangwa ntabirya? Niwe ndi kubaza. Urabona ukuntu agasuzuguro kamaze kuba kenshi muri uru rugo. Ni wowe ndi kubaza. Ibi ujya undeba hano, ujya uvuga undeba hano. Wambabariye ntiwongere kunkoraho. Kuki? Ni nkukora hose urangira iki? Ni nkukora wowe urangira? Ntiwongere kunkoraho. Wowe urangira iki? Ni nkukora hose, ni nkukora urangira iki? Mbwira, ni nkukora urangira iki? Bimbwire neza, ni nkukora urangira iki wowe? Wandetse wa Wowe. mugore we. Eh? Wa breakfast yawe asiyihorere. Urayifata, ntabwo njye nategura breakfast ntuyifate. Yihorere, ntayo nshaka, gumana breakfast. Niba ushaka rero amahoro, niba ushaka amahoro, niba ushaka ko bigenda neza ibintu by'uyu munsi, ya breakfast turayifata, kuko nutayifata niho uri bumbone neza. Nta kazi mfite. Niyo Iyo mvuze mpamvu ndabeshya? nsuzugura, niyo mpamvu ntegura ibintu ntashaka, niyo mpamvu nkubita, niyo mpamvu mfata mu mashati. Mbega ubu ngubu uburenganzira bwose ufite nuko nta kazi mfite. Ibyo uri gukora byose sibyo? Ntubayeho kubera ko wumva ko ari wowe ufite akazi. Noneho nanjye reka nkwereka, uru rugo ngiye kurugusigamo, urumva? Wowe se wajya? Kubera ko nta kazi mfite, ngiye kurugusigamo. Wajya he se? Sibyo? Numara kubuyera kabiri gatatu wumva wataye umutwe. Ndabuyera se habaye iki? Mfite akazi keza kampemba neza, karadutunze njye nawe n'umwana n'umukozi. None n'ubundi inzu nijyo uyishyura, urambwira ngo urayisiga bo. Sorry, kikize ngo uri kuntunga intoki ziki? Ntukanzamuraho intoki kuri imbere yanjye, kumva narakwiyamye. Urimo urandeba si biki? Nakubwiye ngo fata kino gikoma kimwe, nutakinywa turabona. None se kukinywa nacyo giye kuba imbaraga? Ntabyo nshaka, ariko wabiteguka nkaba numva ntabyo nkeneye, byiguma. Ko tutabishaka, utabishaka ko hari akazi ugira uvuye muri siporo, hari undi mugore ukugaburira ufite? Ushaka wandikura amabere ya nyoko nakuretse. Ngo maki? Ngo maki? Ngo maki? Urampa kandi reka nkubwire, hari abantu baba bashaka kujya muri RIB mu gitondo cya kare. Ongera umpore. RIB se we, wowe urankora wawe? Ongera. Reka gukore. RIB sirangira abagabo Reka ngukore. Bakubita abagore. RIB, uko ubizi hari abagore bagira imbaraga, si wowe impamvu mba ngukubita nyine nuko uba ubizi ko nta mbaraga agira. Wongere noneho nkwereke, wongere aho wahereye ngo ndagukubita. Erega nkujije n'akaboko kiwe, nta n'isoni afite. Ndavuze ngo fata bino bintu n'ibi bikomeye, fata se nyine, fata, fata. Kandi ufite ikibazo. Urarya ntabwo urya. Ufite ikibazo mu mutwe, ufite ikibazo mu mutwe. Ibyo uri gukora byose uri Urarya kwitanga. ntabwo urya. Ufite ikibazo mu Urarya mutwe. nturya. Kandi ufite ikibazo mu Urarya mutwe. ntabwo urya. Ufite ikibazo mu mutwe. Urarya ntabwo urya. Kandi reka nkubwire. Fata, fata. Kandi ufite ikibazo mu mutwe. Ndaguha ibiryo ukabicira wowe, wenda ndaguha ibiryo ukabicira. Urabiciriye, uzongera kurya umbajije. Ni izina ry'Imana do, uzongera kurya umbajije. Wenda kugaburira ukanga, wenda kugaburira ukanga, uzabirya bino biryo, uzongera kubona ibiryo muri urugo umbajije. Nta kibazo. Kumva. Nta kibazo, arakirinda rusohokamo ngenda aho kugira ngo tuzajye duhora, uzajye uhora unsuzugura kuri uru rwego. Watinze, nategereje igihe uri bufatire ibaga nahebye, cyangwa uri kubivuga ku munwa gusa. Uri kumva jyewe ndi uwo gukangishwa ngo uragenda, uragenda se ujya hehe? Ubu uragenda ufite se aho ujya kujya? Hano yabaye abagabo rero hari ukuntu banihagararaho no mu mafuti, ngo mwanihagararaho mu Na chargeur yanjye ntarebe, ntacyo bitwaye, si kunkangisha kugenda. Ngaho noneho reka ndugusigemo. Yego, ni prank. Reka ndugusigemo. Ni prank, ni prank be. Nizo chargeur si yanjye yo, baby. Wandekuye, wandekuye. Ni prank. Wandekuye. Ni prank. Wandekuye, wandekuye. Chéri, ni prank. Wandekuye, wandekuye. Chéri, ni prank. Ni prank. Noneho uri kunsuzugura kuri uru rwego, prank y'iki? Ni prank, chéri. Wasi wazaza una Wandekuye, bwari mwe wandekuye, wazaza una. Wandekuye. Yego, ubwo noneho ubwazi. Wandekuye. Prank ibaye prank neze ko ukomeje kubirakaramo. Nakubwiye ko ari prank gusa, wayinyiniye neza, aricyo urashakaga. Urumva pepe, ni prank, chéri, ntumubite, ni Oya, nta prank. kibazo, n'ubundi nta kazi mfite. Wivuga ngo ni prank, n'ubundi nta kazi mfite, sibyo? Neza ubwo iyo nayikina mvuga ko Oya, nta kazi mfite, nabyumvishije kuba nta kazi mfite. Ubwo message wayimpaye unyujije muri prank nyine, nabyumvishije. Hanyuma ni prank uranankubita. Njye ntabwo nkubise. Ni prank uranankubita, ni Ese prank. ntabwo Urankamika ibi bintu bimeze gutya, ibi bintu bimeze nk'ibyahagaze n'igikoma kimaze iminsi hejuru yuko nta kazi mfite. Wishaka kumbwira ngo ni prank, nawe na prank iramaze. Basi mbabarira. Icya mbere ni uko nzi ko nta kazi mfite. Hari ikindi? Nyine mbabarira. Reka njye gushaka akazi. Nyine mbabarira, chéri. Man, mbabarira, mbabarira, nakubashye, nakubashye kuko niba bavuze ngo RIB yamfunga, udatuma bamfunga. Guys, prank yabaye prank, dore uku nuko bimeze ubu. Noneho sinzi ukuntu turi bwirirwe muri uru rugo, sinzi niba atari bugende. Munsabire imbabazi.